Mu gihugu cya Tanzania hari umugabo udasanzwe wavutse nta maboko afite. Ubwe yivugira ko nubwo nta maboko afite nta nayo yarakeneye mu buzima busanzwe kuko akora ibyo abafite amaboko batashobora. Uyu mugabo arahinga, akandika, akaragira, agateka ndetse akanigaburira. Ibi byose kandi abikora nta kaboko na kamwe afite. Uyu mugabo woga rwagati mu ngiri y'amazi, agatwara ubwato, akaroba amafi, agakina umupira atagira amaboko, akabasha kumva amatafari, aho ntiyaba afite izindi mbaraga zimukoresha. Ubundi se uyu ni muntu ki? Ibi byo abikora ate? Mu gace ka Tabora mu cyaro cy'ahitwa Nzega niho twasanze uyu mugabo. Nguyu Hamisi Lugonda wavuze atagira amaboko, akamenyekana ku isi yose kubera ibyo akora adafite amaboko. Si inshuro ya mbere tumusura kuko uyu mugabo amaze kumenyekana cyane kuri Afrimax ndetse akaba amaze kurebwa n'abarenga miliyoni 12, akaba amaze kuba icyitegererezo n'urugero rwiza kuri benshi hirya no hino ku isi. Bwa mbere tumusura yabanaga n'umubyeyi we mu nzu ndetse n'umugore yaramutaye kubera ubukene. Gusa ubu ibi byose byarahindutse, siko bikimeze. Nguyu Hamisi Lugonda, umugabo wavuye mu nzu y'umubyeyi we, ubu akaba atuye mu nzu ye bwite. Umugore we waramutaye kubera ubukene akaba yaramugarukiye. Hamisi twasuye apima ibiro 58, ubageze ku biro 82. Niki cyatumye izi mpinduka zose ziba mu gihe gito? Ubwo duheruka muri aka gace, urugendo rwatubereye rurerure cyane, amajoro atatu adusanga mu nzira twerekezayo. Kuri iyo nshuro twagize nta nkuru yo kubarwa. Yatwakiranye urugwiro we na mama we, baduha ikaze. Ibi byose murabyibuka. Nyuma yaho abakunzi ba Freemax badutumyeyo, turongera dusubirayo turamusura, ndetse n'uyu munsi twongeye kuhagaruka. Ubwo twamusuraga ku nshuro ya mbere, twasanze abayeho mu buzima butamworoheye. Iki gihe yari abayeho mu bukene, ndetse abana na mama we. Wa kwanza huyu hapa ni mama yangu, wa pili huyu hapa ni mtoto wa dadangu. Nubwo byari bimeze bityo, Hamisi ntiyigeze ashyira amaboko mu mufuka ngo ajye ku muhanda gusabiriza, ahubwo yakuye amaboko mu mufuka maze agerageza gushakisha icyamutunga we na mama we. Igitangaje cyane ari nacyo cyatumye dufata inzira tukajya kumusura ni uburyo twabonye umugabo utagira amaboko ariko wiyemeje gukora, akanga kunebwa no gusabiriza. Uyu mugabo utarabashije gukomeza amashuri ye kugira ngo ayarangize kubera ubumuga bwe, ubona ko igihe gito yari imazemo yakibyaje umusaruro. Ibi bigahamya ubuhanga bwe bwakomwe mu nkokora n'ubumuga afite. Mu gihe abandi bandikisha intoki, w'ikaramu cyangwa ingwa abifatisha amano, ubundi akandika. Tukababwira ko ubumuga utamujeho akuze, ahubwo yarabuvukanye. Kuvukira mu muryango ukennye byatumye atajyanwa mu mashuri y'abamugaye, bituma yigana n'abana badafite ubumuga, biramugora kugeza ubwo ananiwe gukomeza ishuri. Ageze mu mwaka wa kane w'amashuri yisumbuye, Hamisi na mama we tubasura batubwiye byinshi mu bibazo bafite. Kimwe muri ibyo cyari cyo kubona ikibatunga. Nguko uko twongeye kugaruka muri aka gace tuzaniye Hamisi na mama we inkunga yabagenewe. Abanyamakuru ba Freemax bashyikirije umuryango inkunga igizwe n'ibyo kurya bitandukanye ndetse n'amafaranga. Hamisi ibyishimo biramusaga maze mu magambo ye ati: ibi birandenze, sinzi n'uko nabivuga. Gusa mbashimiye kuba mwaranzirikanye mukaba mugarutse kunsura. Ubwa mbere muza mwambwiye ko muzagaruka, numva simbyizeye, ariko nshimiye Imana yabashoboje mukaba mugarutse kundeba. Icyakora munyihanganire uyu munsi, nta byinshi ndi bubereke, ariko wenda ndatwara ubwato mbereke n'uko nabumba amatafari. Ariko murabona ko ntabyibushye, burya kuva mwansura nahise niyongera ibiro. Ubu nsigaye numva mfite akanyamuneza no kwigirira icyizere pe. Uyu mugabo ni umuhanzi, ariko abaturanyi be bamuzi cyane nk'umunyarwenya. Mu mashyengo menshi ati: ese ubu ntimubona ko ukunsura kwanyu kwatumye mbyibuha? Nuko we n'umubyeyi we bamaze kubika ibyo twari twabashyiriye no gushimira abakunzi ba Afrimax. Hamisi yatangiye kudutembereza tujyana ku kibuga cy'umupira, nuko hamwe n'umunyamakuru wacu barakina ndetse barizihirwa. Hamisi urana udushya yatujyanye aho abumbira amatafari ndetse arayabumba, atujyana mu bwato arabutwara. Ibi byose ni ibintu bitangaje cyane kubona umuntu ukora ibintu nk'ibi kandi atagira amaboko. Nyuma yo kwakira iyi nkunga yatubwiye byinshi agiye gukoresha amafaranga ahawe. Yatubwiye ko agiye kuvuza mama we akamwitaho
ndetse agashaka n'umushinga yakora uzajya umufasha kubaho. Aha yaboneyeho no kutubwira ko agiye gukora cyane ngo arebe ko umugore we wasubiye iwabo kubera ubukene yagaruka. Hamisi utarahwemye gushimira Afrimax TV n'abakunzi bayo, yatubwiye ko kuvaho tumusuriye abantu bavuye impande n'impande baje kumusura bakamuha ibyo kurya, abandi bakamubwira ko video ye yatumye nabo babasha kwitinyuka, abandi nabo bakamubwira ko yatumye babona ko ibibazo bafite byabateye kwiheba gukabije, ko ari bito cyane ku buryo bitatuma biyanga ngo bange n'ubuzima. Ubu buhamya bwashimishije Hamisi cyane. Mu magambo ye yatubwiye ko atigeze atekereza ko ikiganiro twakoranye kizagirira abantu akamaro nk'ako ko gukiza imitima ya benshi kandi kigatuma n'abandi bafite ubumuga nk'ubwe bitinyuka. Nyuma yo kuganira no gutemberezwa na Hamisi, twashyize inzira dusubira iyo twaje tuva. Nyuma y'iminsi itari myinshi tuvuyeyo, Hamisi yarongeye adutumaho ati muzagaruke, mfite inkuru nziza nshaka kubabwira. Ati umugore n'abana banjye baragarutse, ubu turi kumwe. Ubwo twaherukagayo batubwiye ko yifuza kugira inzu ye bwite ko byatuma umugore wagaruka bakabona aho baba batuje. Icyo gihe abakunzi ba Freemax barongeye bakusanya inkunga yo kumufasha kubaka, nuko Freemax imwohereza iyo nkunga yo kumufasha kubaka inzu ye bwite. Ubwo yaduhamagaraga ngo tuzajye kumusura kubera ko umugore yagarutse, yanongeyeho ko na ya nzu twamuhaye yenda kuzura kubu bayibamo. Ibyo byiza by'impurirane byatumye natwe twongera gufata inzira dusubira mu karere ka Nzega, maze Hamisi araturangira kugeza ubwo tugeze ku nzu nshya yiwe. Iyi niyo nzu nshya Hamisi n'umuryango we batuyemo. Uyu ni Agnes Zuberi, umugore we bafitanye abana babiri. Ni kwa jina naitwa Agnes Zuberi. Iyi nzu niyo basigaye babanamo, barishimye kandi bameze neza bigaragarira amaso. Hamisi usanzwe uzi no kuragira, ubu yaguze inka zitari nke kandi yatubwiye ko zororoka neza cyane. Twarahageze atujyana mu kiyaga kuturobera ifi zo kuduha. Yikojeje hirya akora umutego maze yerekeza iya mazi, maze aroba amafi atari make. Mu gihe twari tukimurangamiye twitegereza ubugenge akoresha ibyo byose, Hamisi umuntu yakwita rudatinya, aba yerekejejwe hagati mu mazi atangira koga ari nako yibira akongera akazamuka. Twe hakurya ubwoba bwari bwadutashye, abandi nabo bacitse ururondogoro. Ngeho nubwo mfite ingingo zose amazi nyarebera iyo, sinahirahira ngo ndakandagizamo n'ikirenge, uburyo koko ngo akagabo gahimba kandi kataraza. Hamisi yagarutse imusozi maze afata ya mafi yatugeneye yashyira ku rutugu, nuko natwe turamukurikira dusubira iwe mu rugo. Umugore we twamuhaye akanya nawe aratwibwira, atubwira uko bamenyanye. Uyu mugore w'ikimero yatubwiye ko hari abamusetse ubwo yemezaga kubana na Hamisi. Ni kwa jina naitwa Agnes Zuberi, mzaliwa wa Nzega. Amazina yanjye ni Agnes Zuberi, mvuka hano Inzega. Uyu Hamisi ni umugabo wanjye, dufitanye abana babiri. Yambwiye ko mumaze iminsi mumusura, ariko njye sinari mpari, nari ndi iwacu. Duhura bwa mbere nabonye ari nk'igitangaza, siniyumvishaga ko nabana n'umuntu ufite ubumuga nk'ubu. Inshuti zanjye zaransekaga ngo ni gute umukobwa mwiza nkanjye najya kubana n'umuntu nk'uwo, kandi hari abandi basore beza. Ariko urukundo rugira ibyarwo, nisanze namukunze. Uyu mugabo ntakunda kugendera mu bigare kandi agerageza kubana na bose mu mahoro. Duki yabonye araza tukadusangira, kabona n'umugabo ukwiye koko. Hamisi avuga ko yamushatse afite imyaka 20 ariko bakishyingira. Gusa muri iyi minsi yasubiye iwabo ajya kwirega, ubundi aramusaba aranamukwa. Umunyamakuru wa Freemax yamubajije uburyo yateresemo umugore, maze Hamisi atunyuriramo uko byatangiye. Na mke wako anaitwa nani? Anaitwa Tatu. Umugore wanjye namuhaye akabyiniriro ka Tatu, ariko yitwa Zuberi. Kubera nkunda gutembera cyane, nahuriye nawe ahitwa Mbiya mu gace ka Singida. Nkimubona numvise mubengutse, hanyuma nk'umugore nyine ndamwegera ndamubaza nti se wararongowe cyangwa uri ingaragu? Ati ndi ingaragu. Nahise numva umutima wanjye usubijwe, nubwo ntari nizeye ko yanyemera, ariko nihagararaho. Nihagazeho bya kigabo birangira duhuje. Aba bombi bavuga ko babanye neza kandi bishimye mu rugo rwabo. Ubwo twari tugiye gutaha, Hamisi yarongeye
adusaba kumuha akanya akongera agashimira abakunzi ba Afrimax. Ati abantu bankurikiye kuri Afrimax ndongera kubashimira cyane ukuntu bagiye bafasha. Ubu rwose nibakiye inzu kubera wenda ntiruzura neza, ariko naho igeze ntibo mbikesha. Ngiye kubashimira bwakwira bugacya. Ubwo rero bumve ko mbashimiye cyane kandi mbikuye ku mutima. Nguko uko twavuye muri uyu muryango ushimira abawufashije bose. Nguko kandi uko Hamisi umugabo wuga mu mazi agahinga akaragira akaroba yahindutse urugero rwiza mu bantu, maze nawe ubuzima bwe bugahinduka bwiza abikesheje abo bantu.